Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Nkuko rero ejo Yesu yabitubwiye, aratubwira ati nimushime, nimushime, nimushime. Ubwo rero yansanze ninjoro ndyamye, arambwira ngo mukore isengesho ry'iminsi itatu ryo gushima. Buri wese nafata umwanya wo gushima, kuko buri gihe nubwo tuvuga gushima akenshi bihera hagati yacu, buri wese akabikora uko abyumva, ariko noneho nk'uko twafatanyirije hamwe gusaba, tugiye no gufatanyiriza hamwe gushima. Haleluya. Ni ngombwa rero ko dushimira Imana mu byo idukorera byose. Gushima ni ngombwa, kandi uretse n'Imana burya no mu muco w'ibihugu byose ijambo gushima rifite agaciro gakomeye. Iyo umuntu akugiriye neza uramushima, umuntu yaguha inka ukajya gukura ubwatsi, umuntu yakuha akazi ukazagira igihe cyo kujya kumwitura no kumwereka ko wakabonye, uwakurihiye ishuri ujya kumubwira ko wabonye akazi cyangwa se warangije kwiga cyangwa se birote yabone kukumva ariwe ugomba kujya kwereka amanota bwa mbere, kuko ariwe ukesha ubwo bumenyi nyine ni wowe uri kukwishyurira. Mbese muri make mu buzima bwacu turabizi, uwugiriye neza aragushimira. Kandi niyo atagarutse kugushima nawe birakubabaza. Avuga ko se uriya muntu uko namugiriye neza ko kantu karaza mu mutima ukumva karaje. Avuga se umuntu uko namugiriye neza buri wese ntiyabibonye, kuki se yacecetse? Ugasanga nyine kenshi na kenshi nicyo kintu kitubereye, navuga ngo kitubereye inzitizi mu buryo bwo gusenga. Iyo wagiriye neza umuntu, muri make wishima kandi wifuza yuko yagaruka nawe kugushimira nk'uko uba waramugiriye neza. Yesu rero nawe aratubwira ngo dushime kandi dushime, tumushime kuko yatugiriye neza. Tumaze rero iminsi tureba imibabaro, umubabare bwa Yesu n'ubwa Bikira Mariya buruzuzanya, ndetse mu minsi iri imbere tuzinjira noneho mu nzira y'umusaraba, tubanze twumve uko Yesu yababaye muri iyo nzira y'umusaraba. Nabyo tuzafata igihe gihagije cyo kubyinjiramo kuko nabyo yarabidusobanuriye. None rero mbere yuko twinjira mu mubabaro wa Yesu, ariko turawuzi, nubwo wenda hari detaye tudafite, ariko kandi hari n'amagambo muri rusange tuzi, muri twe ntawe utazi ko Yesu yapfuye kandi agapfura urupfu rubi, akabambwa ku musaraba kubera ibyaha by'abantu. Abantu bose barabizi, yewe n'amashitani azi Yesu, ariko ikibazo ni ugukora ugushaka kwa Yesu. Noneho rero natwe turabizi, ariko Yesu yaratubwiye icyo gihe adusobanurira inzira y'umusaraba, aravuga ati rero abantu benshi ububabare murabwumva ariko ntago mubuha agaciro gakwiriye. Reka rero ngusomere uko Yesu yabivuze icyo gihe muri introduction nyine y'ububabare y'inzira y'umusaraba. Yaratubwiye ngo amashake magusomere inzira y'umusaraba. Nyuma y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, Yesu yadusobanuriye inzira yanyuze acungura abantu. Aratubwira ati mwe mu bwenge buke bwanyu mwumva ko nababaye ariko bitari bikabije. Nyamara nge ndababwiye ngo narababaye bitagira urugero. Kubabara kandi ntibyari ku mubiri gusa, ahubwo igice kinini cy'ububabare nagize cyari kuri roho. Mwana wanjye, ndagusaba kujya ukora inzira y'umusaraba kenshi, kuko ari inzira y'umukiro wawe. Ubwo twahise dutangira nyine, iyo ni introduction, ko mvuga ngo ni ijambo, navuga ngo ribanza, tugiye kwinjira mu nzira y'umusaraba. Ntabwo rero uyu munsi ariyo tugiye kwinjiramo. Icyo nakubwiraga n'ubwo bubabare bwa Yesu, kuko ni bwinshi. Ubwo tumaze iminsi twumva bwa Bikira Mariya, ariko hari ikintu twese duhurizaho, nuko twajyaga twibwira iyo twabisomaga muri Bibiliya twumvaga yego ari umubabaro, ariko ntitwumvaga mbese mu buryo bukwiriye uwo mubabaro. Mbese hari uburyo tutabyumvaga neza, hari uburyo mbese twabyoroshyaga. Ariko kandi buriya Antikristo icyo ni igikoresho afite cyo koroshya ibintu.
akakubwira ngo Yesu yarababaye ngo ariko se ngo yababaye kurusha runaka ngo runaka yose ntiyababaye none ugatangira kujyugereranya ububabare bwa Yesu n'ubwawe ukajyugereranya ububabare bwa Yesu n'ubwa runaka ukazagera naho uvuga uti nubwo Yesu yababaye ariko uko biri kose n'abandi barababaye ukazagereranya ububabare bwa Yesu n'ubwa Yohani Batista ko yaciwe umutwe ukageranya ububabare bwa Yesu n'ubwa Petero mbese ukagerageza kumva ko ububabare bwa Yesu ndetse ukagerageza no kuvuga ngo ariko njye ngo rwose ngo nanjye ngo ndababaye ngo mbabaye nka Kristo ariko buriya Antikristo ajya akora ibyo bintu byo kukoroshya mbese abantu kuborohereza no kubereka ko nta gikabije kugira ngo batavaho bazirikana ubwo bubabare bakazagera nubwo koko babwinjiramo bakanajya bashima cyane Yesu kuko Yesu nitumushima cyane Antikristo araba ari gutsindwa cyane Antikristo rero kena akora no koroshya ibintu mu mitwe y'abantu mu mitima yabo kumva ngo yego Yesu yarababaye ariko natwe nitworohewe muri iyi si ukumva mbese ari cyo nawe wongereyeho rero icyo nyagasana ashaka nuko tumenya ko yababaye we n'umubyeyi we barababaye cyane kandi nkuko Yesu abitubwiye ahangaha cyane cyane cyamubabaje ni kuri roho kurusha ku mubiri k'umubiri yarababaye muvandimwe naho bagufata wenda tubigereranye mu buzima bwacu bwa buri munsi kugufata wenda bakagushingaho icyuma bataguteye ikinya umva umubabaro wabyo none utekereze ko Yesu bamuteye imisumari mu biganza byombi mu birenge byombi yumva ni ikintu gikomeye cyane keretse icumu ryo mu rubavu niryo bamuteye ku buryo bw'umubiri atumva ariko ku buryo bwa roho yarumvaga ni ukuvuga ngo Yesu yarababaye ku buryo bukomeye cyane twumvise urugamba rwakurikiyeho igihe yajyaga kubohora roho zari ziboheye ikuzimu ni ukuvuga ngo aho ngaho yasufuraga mu buryo buri spirituel yababaye ku buryo bwa roho twebwe rero abagiriye ubuntu bwo kubisobanukirwa igihe gikurikiyeho nicyo kugira ngo dushime hari ukuntu tujya dutekereza se ubundi koko birakwiriye ko dushima igisubizo ni yego n'abatugiriye neza b'abantu turabashimana nkanswe Yesu katwifashishe iyi vanjiri yanditswe na Luka umutwe wa 17 umurongo wa 11 kugera ku wa 19 ababembe 10 Yesu yari mu rugendo anyura ku mipaka ya Samaria na Galileya yerekeza i Yerusalemu ageze mu rusisiro ababembe 10 baza bamugana bahagarara hitaruye nuko barangurura ijwi bati Yesu mwigisha tubabarire ababonye arababwira ati nimujye kwiyereka abahereza bitambo bakiri mu nzira barakira umwe muri bo abonye ko yakize asubira inyuma arangurura ijwi asingiza Imana nuko amwikubita imbere yubitse umutwe ku butaka aramushimira uwo muntu kandi yari umunyasamariya Yesu araterura aravuga ati mbese bose ntibakize uko ari 10 abandi 9 bari hehe nta wundi wabonetse ngo agaruke gushimira Imana atari uyu munyamahanga nuko aramubwira ati haguruka wigendere ukwemera kwawe kuragukijije ijambo ry'Imana dushimiye Imana gushimira rero ni ngombwa ababembe 10 impamvu ivanjiri ariyo duhisemo kwifashisha mu gusobanukirwa icyo ari cyo gushimira nuko Yesu akorera abantu benshi bitangaza akorera abantu benshi cyane bitangaza kuko usomye Bibiliya ahantu henshi bakubwira ngo Yesu ngo akiza abantu benshi Yesu ngo bamuzanira ibimuga babemba bakiba banyagicuri mbese bose arabakiza Yesu azura umwana w'umupfakazi Yesu akiza umugaragu w'umutegeka w'abasirikare mbese Yesu yakoze byinshi pe
ariko rero nubwo yakoze byinshi abaje gushima si benshi ha henshi cyane iyo usomye ukuntu Yesu yagiye akora ibitangaza ubona ko Yesu yakijije abantu reka dusome wenda muri ivanjili yanditswe na Matayo umutwe wa 15 kuva ku murongo wa 29 kugera kwa 31 havuga Yesu akiza abantu benshi iruhande rw'ikiyaga nuko Yesu avaho afata ku nkombe y'inyanja ya Galileya azamuka umusozi nuko aricara abantu benshi baramusanga bazanya abacumbagira y'ibimuga y'impumyi y'ibiragi n'abandi benshi babashyira imbere ye arabakiza nuko rubanda baratangara babonye ibiragi bivuga ibimuga bikize abacumbagurika bagenda impumyi zibona maze basingiza Imana ya Isiraheli jambo ry'Imana dushimiye Imana aha rero nashakaga kukubwira ko Yesu yagiriye benshi neza yakijije ibimuga akiza ababembe akiza impumyi yarabikoze rero ko hari igihe tubivuga abantu benshi bagatekereza ngo ariko Yesu ngo bimwe na bimwe no kubimwitirira ngibi biranditse ndetse amaze no kubigenza gutyo ntabwo yarekeye ahubwo iyo vanjili ikurikirwa n'indi ivuga ngo Yesu agaburira abantu 400 ubwo ni ukuvuga ngo yakomeje gukora ibyo bitangaza arangije arakomeza arabagaburira aranabakorera ibitangaza nyine ni ukuvuga ngo yabakizaga ku mubiri akabakiza indwara ariko akabakiza n'inzara Haleluya ni icyo bishatse kuvuga ariko rero ivanjilika tubwira hano ngo nuko bagasingiza Imana nyamara ariko ijambo ryitwa gushima uko basingizaga Imana wenda reka tuvuge ko bagiraga cyane cyane barazaga bakajya ku Mana bakavuga bati Mana ufite ubushobozi bakayigumaho ariko noneho ijambo ryitwa gushima ryo ritandukanye n'uko nguko ngo basingizaga Imana kubera iki nshobora kukugirira neza ukansingiza tuvuge turahuye mfite igiceri cyangwa se mfite inote ndayiguhaye ugahita uvaho ngaho ugenda uvuga uti mbega we ukuntu ruwiza ngiriye neza arakoze narimburaye ibyo ni uburyo bwo gusingiza Imana cyangwa gusingiza umuntu mbese ubwo turi mu kwijambo gusingiza gusingiza ni ukurata uwo muntu ni ukuba wa mbese wabwira n'abandi ibyo yagukoreye naho gushima biratandukanye gushima ni ukugaruka ukamubwira uti warakoze nshobora kukugirira neza ukagenda ubibwira abandi mu buryo bwenda bwo kwamamaza ikiza nagukoreye ariko utaragarutse kunshimira ni ukuvuga ngo twatandukaniye hahandi ukaburi kuvuga ko Louise cyangwa nawe washyiraho izina ryawe yakugiriye neza ariko ntugaruke kumushimira kugaruka kwa Yesu gushimira rero nuko nguko kumva icyiza yagukoreye ukazi imbere ye ukamubwira uti urakoze cyane kuvuga ngo abantu babonaga ibyo Yesu yakoraga bagasingiza Imana wenda se bakanahinduka wenda se bakanabyamamaza ibyo yakoze bakagenda babibwirana bati mbese mwari muzi ibyo Yesu ari gukora impumyi zirareba ibimuga byaragutse mbese birakomeye cyane Yesu ari gukora haleluya noneho babibwirana n'abandi bakaza ariko icyo gihe iryo ntago ari cyo cyitwa gushima gushima no kugaruka bakabwira Yesu bati ibyo ukora turabibona kandi n'ukuri tugukomeyeho birumvikana muri uko kugaruka wenda muri uko kwamamaza Yesu wenda twavuga tuti habaga harimo no kumushima mu bundi buryo kuko habaga harimo no kumu wenda no gusingiza Imana iri gukora iri kumukoresha ibyo ariko nanone ndukomeza kumva neza ivanjili turaza gusanga ko Yesu yageze akababwira atariko ngiyewe nzi neza yuko mutankurikira mutananyamamaza kubera ko mbakiza roho ahubwo imibiri yanyu niyo mba nahagije nk'abakiza ibyo bibembe nk'abagaburira noneho mwamara kurya muhaze mukumva ko mugomba kunkurikira icyo rubanda bakoze niki ngo buri wese ahita atangira gukura make karenge gukura makabo karenge duhora tubivuga nuko buri wese arigendera aravuga ati ha uyu utangiye kuducyurira ejo natuvura ni babandi yakishije
bamwe muri bo bagendaga bamusingiza nyine babibwira n'abandi birumvikana ariko noneho abakomeje guhagarara kuri Yesu nibo bakiye nibangahe yagiye kureba asanga asigaranye na 12 gusa Yesu arabitegereza arabaza ati se namwe murashaka kwigendera baramusubiza ngo twasanga nde wundi nyagasane kwari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka haleluya nguko gushima gukwiriye nuko uvuga ngo gukurikira Yesu ari kukanamugumaho reka rero tugaruke ku byacu twebwe uyu munsi tubona ko Yesu yatugiriye neza ibintu bigakomera rwose amagambo tukayabwirana bwacya mu gitondo ukaba warwaye wenda ukabyuka mu gitondo wumva umugongo kubabaza ukaba urwaye wenda ikibyimba ugatangira guhangarika umutima kwinga ubuse ndagira nte ubwo yagukijije indwara imwe none iyindi iraje ubuse ndagira nte umuntu akabaraje atari ko waruzi n'ikindi hariya hari umuntu ushobora kukureberaho rwose bigakunda ukaburirukanse uwo muntu akakubwira ati rero kugira ngo ngukize birasaba kuzana ihene tukayitambaho igitambo kwirukanka ihene ukaburayishatse ngwingo se ngo nari kugira nte ngo ko nari imbabaye ubwo se niko gushima Yesu Yesu wagukijije yandwara muvandimwe Yesu wakugire neza muri bya bihe byatambutse wibwira se ko atagishobora gukora ariko kuki tutinyishi iyi mibiri koko kandi nyamara igenewe kuzapfa haleluya iyi mibiri turayitinyisha ikadukoresha ibyaha ikadushyira kure y'Imana nyamara ariko iherezo tuzapfa urawutinyisha uyu mubiri ukagenda wajya kwa muganga bati rwose reka turebe munda kabaraja kuri akarati nyamara si hano iyi ndwara niyo mukiri bukinyarwanda ingiyi ntabwo kwa muganga ntibayivura ukaburirutse ugahora muri ayo gutinyisha wa mubiri ariko nyamara uwo muntu ashobora kumara kukubwira gutyo mwafata imodoka cyangwa moto ngo mugiye aho handi mwatekerezaga akisidi kabirabaye ugapfa bikaba birarangiye ntiwumva wa mubiri watinyishaga nubundi uri expose ku rupfu nicyo nshaka kukubwira nuko uvuga iki rero nuko uvuga ngo nitugume kuri Yesu gushima kwa mbere Yesu ashaka kuri twebwe nuko umugumaho haleluya muvandi muri kubyumva ntabwo ari ukuza kumubwira ngo Yesu warakoze wenda iri sengesho tugiye gukora ryo ni ugupfukama tukarambura amaboko tukayerekeza hejuru tuvuga tuti Yesu warakoze ubwo nibwo buryo bwo gushima muri rusange ariko kandi nubwo washima utyo ntabwo bibuza kuhemuka tuvuge ndaje nkugiriye neza rwose icyari kikunaniye kirabaye njyewe byaje bimbaho ibyo ndi kuvuga hari umuntu wenda nguhe urugero hari umuvandimwe twigeze guhura ntabwo nigeze mba umukire cyane ariko utwo nagiye ntunga Yesu Kristo yagiye ampa umutima wo gusangira n'abandi reka rero nguhe ubuhamya bugufasha kumva icyari cyo gushima hari umuntu na twahuye noneho uwo muntu yari amerewe nabi koko yari umunyeshuri azi ubwenge ariko ari umukene mbese umukene cyane noneho murumuna wanjye biganaga abari umpuza nawe ariko amuza nawe avuga ati ibya byose ndabizi mama tantine rwose agira neza niyo amenya kese yawe azagufasha niko byagenze koko namaze kumva uwo muntu ko namerewe ndavuga nti ibi ntabyo nireka mufashe ndamubwira nuko biri kose yagombaga kwiga aturuwa no kuvuga imyaka 3 akarekeraho nimwe kwiga turonkome mbese ubwo iryo shuri yigagamo ryagarukiragaho ngaho noneho ubwo yari ari mu mwaka wa 2 ariko adafite uko azarangiza umwaka wa 3 yari amaze kuvuga ati nge wa 3 sinkiwize kuko nta bushobozi noneho rero uwo murumuna wanjye ampuza nawe muri hiri uwo mwaka wa 2 aho yaragereje nyine birumvikana kuko hari harimo n'ibirarane niyo myaka yindi bagiye bamwihanganira kubera ko yari umuhanga ari umwana mwiza ariko ari umukene ndamufasha turiho iyo myaka uwo mwaka warangiye nibyo birarane dukomerezaho turangiza umwaka wa 3 aza kunshimira arambwira ati wangiriye neza Imana iguhe umugisha certificate barayimpaye rwose urakoze
ariko mu kurangiza uwo mwaka wa gatatu haba habonetse gahunda yuko bagiye kongera indi myaka itatu kugira ngo barangize imyaka itandatu babone diploma yo kubona certificate. Atinya kubimbwira kuko yumvaga avuga tuko biri kose imunuko abari kumugondoza rwose rekane ku navuga ngo rekane kumuremerera niko we yatekereje. None onza kumenya nyine kwa ruko gahunda imeze ndamuhamagara ndamubwira nti rero nagira ngo nkubwire ko tugiye gukomeza iyo myaka ikurikiyeho na ukomeza unsabire aho ubushobozi buzananira na uzaba ubibona ari kugiye nkibishoboye reka ngufashe byibuze uzabone diplome na nokuri nawe uri kubyumva ikintu mbese yabyakire byaramurenza arishima cyane arishima cyane. Noneho rero bakaba mbese bara abantu babakene mbese muri make arishima nyuma yaho noneho ndakomeza kuko ndamufasha nuko arangiza kwiga. Arangije kwiga rero tugira ibyo tutumvikanyeho ariko kandi ibyo bintu tutari twumvikanyeho byari ibintu njyewe navuga ngo umubyeyi yagira umwana inama kuko yamfashe nka mama nanjye namufataga nk'umwana. Noneho aza kugira akabazo ndamubwira nti rero njyewe reka mwereke inzira nziza reka tubanze dusenga Imana iguhe igisubizo kuri icyo kibazo ufite hanyuma ubone kuba wakora kiriya kintu. Yanga kubyumva kuko yumvaga habayemo nk'hari nko gushaka kumubangamira. Ndamubwira nti rero ibintu biroroshye cyane njyewe iyo utumviye Imana ntabwo nshobora Imana niyo yampaye guhura nawe Imana niyo yampaye kugukora ibyo nagukoreye. None ndakubwira ngo reka twambaze Imana turebe niba iyo gahunda ufite uwo mushinga ufite ari muzima ntushaka kwegera Imana urabona ko njyewe byagenda bite bo dusa n'abatabyumvikanaho ngezeho ndanamubwira rwose ouvertement ndamubwira nti niba udashaka gukurikira inzira ya Yesu njyewe unyibagirwe. Guhera icyo gihe arangije sixième secondaire birumvikana abonye diplome mbese muri make twabaye nk'abacanye umubano ariko ku kantu navuga ngo kamubereye impamvu yo donc ku kantu kari gatewe no kubura guca bugufi nge navuga ko ari na shitani rwose yabimuteye mbo ikintu rero nshimira Imana uyu munsi nuko ibyo namubwiraga icyo gihe mubwira nti bibi bikora agira gutya byamubereye byo koko uko nabimubwiraga niko byamugendekeye. Kandi noneho kubera ko yansuzuguye akanga kabikora kandi ne namubwiye ni nuramukukoze ibi ngibi ubwo umenye ngo ruwize muciye kubiri aravuga ngo aho kugira ngo areke ibyo ngibyo yari yapanze gukora yacu kubiri na mama tantine cyangwa mama nyine aremera acu kubiri na mama ariko akora icyo ngicyo we yatekerezaga amaze kugikora rero kimubera kibi cyane kibi cyane. Uyu munsi rero akaba afite ipfunwe n'isoni zo kugaruka kuri mama kuko yumva ko yahemutse. Noneho rero icyo nashakaga kuvuga ni iki? Nashakaga kuvuga ko twebwe abantu nuko dushima. Twebwe abantu dushima by'akanya gato. Twebwe abantu tumeze nk'inda dushimira mwiriro aho tuririye naho dushimira. Ariko tumara gutirimuka tugahita twibagirwa ineza twagiriwe. Niba babembe rero babandi cyenda nabo ngabo babandi bamara kugirirwa neza bakagenda ntibagaruke. Yesu rero akaba yankanguye kuko yabimbwiye nijoro ariko mu gitondo nkanguri mbese ubu nkubwiye ukuntu ndi kwigisha mbese avuga navuze nti yagasanura gahora usingizwa utarashyira ahagaragara ngo umuntu ajye yigisha bamureba ntabwo nakwemera kundeba kuko Yesu yankanguye arambwira ati gira bwangu ibi bintu birihutirwa cyane nuko mpita ntangira kwigisha muvandimwe. Ariko noneho icyo nashakaga kukubwira nuko tugomba kuba wa mubembe umwe. Nuko uvuga rero umubare ntabwo ari wo turi butindeho. Ntabwo turi butinde kuri uwo mubare w'umubembe umwe cyangwa babiri. Oya, hari icyenda nuko uvuga rihagarariye abantu benshi. Barya ntibashime, bagirirwa neza ntibashime. Ariko noneho dufite n'umubare w'umuntu umwe. Wagarutse gushima nuwo nguwe rero kandi buryo abantu bahuje umutima bakaba bahurije hamwe ni ukuvuga ngo baba babaye umwe. Haleluya. Nkuko Yesu na se ari umwe natwe yadusabiye kuba
umwe nuko uvuga ngo abashima bose turi umwe tugarutse rero turi umwe tugarutse gushima Yesu watugiriye neza nabwo twebwe dushima nk'abantu babandi umugirira neza akagushimira kubera iyo neza yako kanya ariko yamara gutirimuka ho ngaho akagukanurira amaso akakubera nk'uwo muvandimwe n'ubuhamya nari nguhaye bwo kugira ngo ngufashe kumva uburyo abantu bashima nabwo ari bwo Yesu ashaka ko dushima kuko nibwo twe dusanzwe dushima atugirira neza nibyo navugaga akatugirira neza akadukorera ibitangaza ariko icyo amaze gukora cyamara navuga ngo hashira iminsi tukakibagirwa ndetse nitugitewe n'umwanya ndetse nikitubere n'icyitegererezo ahubwo tukaturi kuvuga kwihinga ikisa cyo kizarangira none Yesu arambwiye ngo nkubwire ngo uwakemuye bya bindi byarangiye nibisigaye asabikora Yesu akomeza kumbwira ati ibyo nakoze mutaramenya ngo musenge mbikore uyu munsi nzareka kubatabara mwaramenye ese urumva bishoboka muvandi Yesu yagutabaye utamuzi utabimwingingiye abikora kuko ari Imana abikora kuko ari mwiza abikora kubera ko afite umutima mwiza none uyu munsi waramumenye urahindukira amubwira uti nyagasani ibyo nabagamo byose ndabiretse ubu rwose niyemeje kuba uwawe rwose none Yesu Kristo arahita areba ku ruhande yaguhamagaye se kugira ngo agutere umugongo oya abwo yaguhamagaye kugira ngo akwiyegereze haleluya Amina muvandimwe uri kubyumva tugiye rero gutangira gushima Imana ya mana yakoze bya bindi byarangiye nibisigaye iri tayari kubikora nako iri kubikoraho singombwa kubibona kuko iri kubikora singombwa ko wowe ubibonesha amaso yawe ariko kandi iri gukora Imana yacu iri ku murimo Amina mugushima Imana rero ushobora kwibaza ngo akose koko ngo ubuse ngo ntidushime Imana ngo ubuse ngo tuzajya tuyishimisha iki ngo ubuse ngo tuzajya ngo tuzana wenda se ukaburi kwibaza ngo ubuse ngo nzayishimane ari uburyo bwinshi bwo gushima gushima mu magambo gushima mu bitekerezo gushima mu bikorwa ibyo byose biratureba mu magambo nukuza imbere ya Yesu ukamubwira uti warakoze kandi wagera n'imbere y'abantu ukabwira uti Yesu yarakoze kandi ariko ntubibwira abantu ngo wowe usigariraho oya ukabwira abantu ibyo wabwiye Yesu ariko haleluya ukimwe no gushaka kutabibwira abantu ariko wabibwiye Yesu kamuzi imbere ukamwikubita imbere uti nyagasani Yesu ndagushima iyo ugashima aho ni mu magambo ushora no gushima ubwira nabandi mu bitekerezo rero aho wicaye komera haleluya uvuga uti Yesu wakemuye bya bindi nibazabirangiza niwihebe niko gushima mu bitekerezo mu mutima wawe ugawe uruzirika nicyo yagukoreye amina niwihebe bya yakoze bigakomeza ukwemera kwawe ukizera ko atazaguhemukira kubera ko ari rutabeshya karushaho kumukunda aho nimo bitekerezo mu bikorwa rero gushima mu bikorwa n'ugukora nyine ugakora ikintu cyo gushima hari ivanjiri ivuga ukuntu wenda sindi buze guhita nyibona ariko umugore asiga Yesu umubavu umugore rero ngo yari afite umubavu mwiza noneho araza aza kwa Yesu ndi kuhashaka ubwo ngubwo nina habona turi buze kubyihanganira ariko ivanjiri ubwayo ikivuga ndakizi Yesu asigirwa i Betania niko iyo vanjiri ivuga nuko uvuga rero ngo umugore yaramubonye yahanda habonye ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 11 umurongo wa 55. Icyo gihe Pasika y'Abayahudi yari yegereje, maze abantu bo mu misozi bagiye Yerusalemu gukora imihango yo kwisukura mbere ya Pasika. Bakomeza gushaka Yesu, maze uko bahagaze mu ngoro bamwe bati kubataje mu minsi mikuru
mubitekerezaho iki koko abatware babahereza bitambo n'abafarizayi bari bategetse ko nihagira umenya waherereye ahavuga kugira ngo baze kumufata se ivanjiri niho umugore asiga Yesu amavuta iziyo nayo ndi kuvuga ariko iyo navugaga ni Yesu bamusiga amavuta kubirenge no kuvuga rero icyo nshaka kuvuga umugore ngo yarafite umubavu uhenze cyane niko bibiliya ivuga noneho araza wa mubavu awumena kubirenge bya Yesu noneho aririra kubirenge bya Yesu akajya amuhanaguza imisatsi noneho rero birumvikana abantu bamwe ntibyabashimisha kwera ko ngo ayo mavuta ngo yarahenze cyane uwo mubavu waruhenze cyane noneho rero Yesu aravuga ati abakene bo muzabahorana ariko njyewe ntabwo muzamporana byari bikwiriye rero ko uyu mugore akora ibi ngibi niyo vanjine nashakaga kuvuga gushima rero mu bikorwa n'icyo ngicyo n'ukugira ikintu wigomwa uwo mugore yigomwe umubavu uhenze cyane haleluya umubavu uhenze cyane nuko araza awumena ku birenge bya Yesu ku mutwe bamwe bavuga ku mutwe abandi bakavuga ku birenge ariko ibyo byarabaye noneho rero Yesu nawe abandi babibonaga batangira rero kubyanga bavuga batari kusubuye umubavu pfuye iki kuko ngo bumvaga yuko ngo uwo mubavu ngo wakagombye ngo kugurwa ngo kugurishwa ngo hanyuma ngo bagakuramo nyine ibintu byafasha abakene ariko Yesu arababwira ati abakene bo muzabahorana ariko njyewe ntago muzamporana bishaka kuvuga iki rero bishaka kuvuga ngo kugira neza ushobora kubikora igihe icyo ari cyo cyose ariko kandi gushima Imana ugomba kubikora igihe Imana ibikumurikiye pardon Imana iyi kumurikiye ugomba gushima icyo rero twavuga cyane no buryo bwo gushima mu bikorwa gushima mu bikorwa rero nshobora kuba ntafite uwo mubavu henze kuko birashoboka kwavuga kuti yo buse ko nyine nagira umubavu henze nzashima shima mu buryo wowe ushoboye ushobora kuba udafite uwo mubavu wenda tuvuge uko twawuha agaciro ko mwisi ushobora kuba atari wufite ariko kandi hari umubavu nawe ufite haleluya uwo mubavu rero ufite wujyane ku birenge bya Yesu wujyane ku mutwe wa Yesu wujyane uwo mubavu kugira ngo usige Yesu impamvu rero uwo mubavu uwo mugore yawujyanye nuko yarokonesaga donc yashimaga yibukaga ibyiza Yesu yamukoreye none akavuga ati nta kindi namwitura uretse kumushimira muha ikintu cy'agaciro uwo mubavu rero ni ukuvuga ngo uhagarariye ikintu icyo ari cyo cyose kivuye ku mutima wawe icyo ari cyo cyose ushobora gutanga n'akantu gatoya ariko kavuye ku mutima burya rero Imana ntireba agaciro k'ikintu kubera yuko Imana n'ubundi niyo mugenga wa byose yigombye ibihenze irabyifitiye ntitwanabibona ariko Imana ishaka igihenze cy'umutima wawe haleluya igihenze cy'umutima wawe ni ikihe rero icyambere gihenze cy'umutima wawe ni ukuririra Imana erega umugore yagiye amumena amavuta arangije aramuririra ku birenge akajya hanaguzaho imisatsi bivuga iki rero nuvuga ngo uretse gutanga habeho no guca bugufi habeho no kwemera ko Imana ari ishobora byose habeho no kwegera Yesu ariko ibyo byose ubikora utari a distance ahubwo mwegere amina mwegere Yesu umubwira akababaro kawe erega nabwo n'uburyo bwo gushima kuko burya Yesu arashaka ko tumwizera Yesu arashaka ko tumukunda kuruta byose nicyo kintu cya mbere n'umukunda kuruta byose uraburi kumushimira kuko ntushobora kumukunda kuruta byose utazi icyo yakumariye utanejejwe n'icyo yagukoreye ni ukuvuga ngo kumukunda kuruta byose mu yandi magambo bingana no kumushimira kukuba uzirikana ko ibyo yakoze byaguhaye kumugumaho
byaguhaye kuba nk'ababigishwa be n'ukivuga ngo njyewe ndigendeye niba atangiye kunyura ko yamvuye amaso batangiye kunyura ko nari ndwaye nuko akankiza ahubwo ukavuga uti nasanga nde wundi nyagasani ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka nuko uvuga ngo nago bakireba ku mubiri bari kureba amagambo ye amagambo y'ubugingo nuko uvuga ngo sa amagambo y'umubiri nago bavuze ngo twasanga nde wundi nyagasani ngo ko ari wowe ukize indwara zose oya ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka nuko uvuga ngo iyo wamaze kwemera Yesu ntuhagarara ku mubiri haleluya nabwo uhagarara ku mubiri abwagarara hehe kuri roho roho nuyihagararaho rero uraba wa mubembe umwe wagarutse gushima uwo mubembe rero Yesu yaramushimiye aramubwira ati haguruka wigendere nuko aramubwira ati haguruka wigendere ukwemera kwawe kuragukijije haleluya nuko uvuga ngo babandi bakomeje urugendo ijambo ntibaribwiwe kandi rifite agaciro gakomeye bakize ku mubiri ariko roho ntizakize uyu wagarutse gushima rero yakize ku mubiri ndetse no kuri roho hombi harakize babandi bagiye ntibagaruke bo bakize ku mubiri gusa kandi abo nibo benshi natwe turabizi muri isi uyu munsi abantu bakira ku mubiri turabazi umuntu akaba yarafite icyo kibazo cy'ubukene akaza akagupfukamira akajya kwita mama mase na menshi cyane ariko Imana imuteye iteka ageza amahirwe ageza aho agera ukabona rwose arebye ku ruhande cyangwa kwita papa cyangwa se kwita amazina nyine njya mvuga na amazina y'ubuhake aba menshi umuntu uri guhakwa rero burya menya ntandi magambo ageretseho data buja mabuja mubyeyi wanje mbese ya amazina menshi cyane kandi igihe cyose umushakiye ukamubona ariko Imana imuteye iteka wende ikibazo yarafite kirakemutse mu mufuka hajemo akantu hehe mwabura rwose ari n'ababishobora da mwabura kanareba ku ruhande akabona ko atanakumenye atigeza nakumenye ibyo kandi uziko bibaho abo rero baba barakize ku mubiri gukira ku mubiri rero nyagasani ajya yemera ko tubikora njya nsengera abantu bagakira ku mubiri njya mbibona pe gukira ku mubiri rero reka dusobanukirwe icyaricyo nukuba Imana igukoreye icyiza ariko byazahinduka ntuzirikane cya cyiza wakorewe ahubwo ukabundi wundi nge nagiye nsengera abantu benshi bagakira da ku mubiri pe twasenganye n'abantu benshi wenda simvuge ngo ninjye wabasengeye twasenganye n'abantu benshi hari abo nsengera ku giti cyanjye hari abajya muri groupe mbese muri make icyo nshaka kuvuga ni isengesho uko ryakorwa kose riba rifite imbaraga noneho rero munakaza ati rwose ndarwaye rwose yakakubwira ikibazo kandi kumva kirakomeye reka tujye ku mavi dusenga Imana tukajya ku mavi tugasenga tukinginga Imana kandi Imana ikabikora wa muntu ntuzongere no kumubona hari abakobwa benshi bakoze amakwe bari baragumiwe hari abantu babyaye bari barabuze urubyaro hari abantu babonye akazi yewe baranyagasani Yesu cyatumye nge mukomeraho nuko nabonye ko adakoze isoni narabyiboneye pe njya nibuka urugero rumwe rw'umuntu navugaga nyine nawe Yesu atadukoze isoni umuntu umwe yari ufite ikibazo cy'amashitani noneho rero ngo baramubwira bati hari ahantu abakristu gatolika bagiye gusengera kandi bafite imbaraga nawe ngwino bagusengere baravuga ati ariko ati murabeshya kuko ati mu gatolika nta roho mutagatifu haba nta mwuka weranye nta mbaraga aba gatolika se barasenga shitani kagenda nuko baramubwira bati nyamara ngwino ujye mu isengesho nyamara yewe aza rwose yabipinza ariko aba gatolika nta mana yo mu gatolika ubwo niko yabitekerezaga turagiye tugeze mu isengesho mu gihe cy'isengesho rero bo impamvu nanjye aho ngaho reka ngerageze mpasobanure
uwo muvandimwe twaraje tujya mu misa misa irarangira pe nkuko ibice bya misa byose bikurikirana irarangira ari umukristo waje mu bakristo nk'abandi nk'abandi bose nyuma ya misa rero nibwo padiri yaduhaye mikoro noneho tugiye muri gahunda yo gusengera abarwayi kwirukana amashitani ha haleluya izo mbaraga amina izo mbaraga zirahari tu amina turazifite imana we mwijuru azitanga amina tugere muri gahunda yo kwirukana amashitani uwo muvandimwe yaturumbutse ku ntebe y'imbere we yahihicaye aturumbuka yirukanka avuze induru noneho Yesu uko agira neza cyane ntiyemera ko agera hanze kuko buryo agera hanze ni ukuvuga ngo yari kubacitse isengesho yarirukanze ahitagwa aho ngaho mu kiliziya yavugije induru ararwa nagira gute ariko twebwe tukomeza gusenga twirukana shitani nyuma yaho rero abantu baramubazaga mbese ugusengesho ryararangiye yagarura agatege yatangira mbese byinshi cyane sinababwira uko mbese iyo gahunda uko yagenze nyuma yaho rero nibwo yatangiye kuvuga ati ibintu byambayeho ni ibiki bakamubwira bati se byakugendeke bitati ntago mbizi noneho rero dusanga ibyo byamubayeho hafi ya byose nta na kimwazi ariko muri uko nta na kimwazi ni ukuvuga ngo ubwenge bwe bwari bwaratwawe n'abadayimoni habayeho rero kubohoza ni ukuvuga ngo we yaje kugarura ubwenge abo n'abantu bamushagaye ariko ibyo yavugaga avuga ukuntu yaje avuye ikuzimu avuga ukuntu bamuciri mbese byinshi we byinshi cyane ibyo byose ntabyo we yarazi byarangiye rero yemeye ko mu gatolika hari imana ishobora byose byarangiye ahamya ko koko aho hantu hari imbaraga byarangiye avuga ati nta bintu byo gupinga burya imana iba hose ibyo rero nabikubwiye muvandimwe mfatiye ku kintu cyitwa gukira kwa roho no gukira k'umubiri ariko kandi nanakubwiraga cyane cyane ku bantu bakunda kugenda ntibagaruke gushima uwo muvandimwe rero nawe duherukana icyo gihe birashoboka wenda ko yaba yarakomeje gusenga simbizi ariko ntabwo twakomeje kubera ko Yesu yari yamuhaye lifuti yo kumwereka ko no mu gatolika hari imana ibyo gusa nuko ubwo rero dukomeze tuganire mu ijambo ry'imana rero tureba ukuntu tugomba kujya dushima uyu munsi rero tugiye gusengera ibyo kuko Yesu yambwiye ngo nugusenga iminsi itatu nyine tuzasenga umunsi wa mbere turaza gusengera iby'Imana kuba Imana yaradutabaye ikatwimenyesha iby'Imana yadukoreye mu kuducungura ejo tuzasengera iby'Imana yadukoreye ibyo yaduhaye hari uko yaducunguye hari uko ibyo yaduhaye hakaba rero n'igihe cyose yagiye idutabara uko yabanye natwe uko yagendanye natwe ibyo bihe byose rero tugiye kujya tubifatamo akanya dusenge wenda birashoboka ko inyigisho yo itazagiba ndende kuko nabaye nk'utanga muri rusange ishusho y'isengesho tugiye gukora ryo gushima dushima Imana muvandimwe hari iby'Imana yagukoreye muvandimwe hari byinshi cyane uyu munsi tugiye gushima kwe yatwimenyesheje uwo muvandimwe nari nkubwiye twasengeye nuko yari afite amashitani yayo ndateye isoni ya shitani ishobora kugukubita hasi ukambara ubusa mu bantu ariko kandi ibyo byose bikaba adafite ubwenge shima Yesu rero utaratumye nawe ujya muri izo nzira ushime Yesu kuko hari naho wenda n'abantu baba barakujyanyaho wenda se nabakuroze wenda se ni karande zo mu miryango kuko iyo miryango nayo ibaho ifite ibyo bisekuruza bibi hari umuvandimwe mwambwa tuzihangana udusobanure ku cyerekeranye na karande nta bisobanuro byinshi nzayihaho
kuko wenda igihe cyayo wenda tuvuge ko kiza ari igihe kizagera tukayisobanura ku buryo buhagije ariko igihe icyo gihe kitaragera reka nkubwire ko karande iterwa n'igisekuruza kibi cyangwa se umuryango mubi cyangwa inkomoko mbi yabaye cyane mu bintu by'amashitani noneho abakomoka kuri abo bantu ibyo bintu by'amashitani bigasa naho bibagiraho ingaruka kandi zigaragara njyewe rero Yesu mukubi nsona yarambwiye ngo ikintu kiri gutuma abantu benshi bagira izo karande nukubera ko shitani ntibayikorera kandi n'Imana ntibayikorera bahagaze hagati kugira ngo izo karande zitakugiraho zitakugiraho ingaruka muvandimwe wenda waba ufite ubwo bwoba ugomba kumaramaza kwemera Yesu ushize amanga mbese utareba ku ruhande nicyo kizagukiza karande nicyo kizagukiza ibyo bintu byari byo byose byaba bikuriho kwemera Yesu utamuvangavanga kuko Yesu ntabwo ashaka ko uyu munsi uba wamwemeye Yesu ukaba wagiye kwa mupfumu cyangwa se uyu munsi be wamwemeye ejo be warekeye aho gusenga uri gucika intege ubwo icyo gihe ubusa n'uri kurwana urugamba rwa shitani Yesu aragufata akaboko agukurura kwiye akwiyegereza shitani nayo ikagufata ikagukurura akaboko ishaka kugira ngo iguheze hehe hasi maze weye gushima weye no gusenga uburi imbaraga icyo rero twebwe tugiye kureba niki tugiye kureba uburyo izo karande tuzazitsindisha isengesho kandi ridahuga uburyo iyo myuka mibi duhura nayo itazatugiraho imbaraga kwera ko tuzaba tukomeye muri Yesu birumvikana nujegajega muri Yesu ubwo se kibazo aba yabonye urugwa icyuho cyo kugira ngo akwigarurire kugira rero ngo se kibata kwigarurira birasaba ko ujya muri Yesu neza haleluya nujyemo igice kuko burya iyo uri muri Yesu igice ikindi gice haraho kibakire ni nko kudashora kuvuga ngo ndajya mu nzi igice none se tuvuge niba ugiye mu nzi igice kera bajyaga batubwira ukuntu impyisi abanyarwanda bacyubaka mu buryo bwa gice nyine bacyubaka utuzu tw'ibyatsi ngo hari ukuntu abantu baryamaga noneho akaryama igipande kimwe kiri mu nzu ikindi kiri hanze noneho impyisi zaza ngo zigatware cya gipande kiri hanze noneho no kuvuga ngo niba impyisi jika gutwara amaguru ntawe tekereza icyo uzasigarura icyo ubwo kugenda bizaba bitagishobotse nuko uvuga ngo uzajya ugenda ukuruza kabuno kandi wari ufite amaguru yabashaga kugenda nuko uvuga ngo kujya muri Yesu igice ntago bikunda ahubwo tujyemo ujyamo wese haleluya jya muri Yesu neza ujyamo wese rero ni gute nuko ujyamo udafite akandi kantu usize ku ruhande ukavuga uti niba ari ugupfa mfe ndi mu bucuruzi bwananiye koko ariko bikomeye cyane umuvandimwe nyine wari ubabajwe n'ibyo byambaga haraza akaza akambwira narabitanzemo ubuhamya ariko mba mbisubiramo kugira ngo bijyane n'inyigisho neza ndavuga araza arambwira ati waretse nkakujyana ku mupfumu rwose akakurebera ibi bintu rwose ko bifite ko bishobora kuba bifite inkomoko yo mu gisekuruza ati kandi arakureba ugasanga mbese akantu gahambiriye business yawe ari n'akantu gatoya cyane hati ni wakwemera tukajyayo ndamubwira rero ni muvandimwe Yesu niwe wampaye ibi ni nahitamo kubitwara n'ukuri azabijyane nuko uvuga ngo Yesu niwe wanyijije nahitamo kunyica azanyiyicire ariko sinzamuvaho sinzamuvangira ese kuryangiye wenda tuvuga umupfuma akabikora nzagaruka mbwira abavandimwe ngo ndi gushima Imana ngo yarabikoze ibwo se ni Imana izaba yabikoze noya sinzamvangira Yesu ntabwo nzamuvangira kandi koko ndabyanga kandi byari bikomeye nari mu ikorosi rigoye gukata ariko ijwi rituruka mu ijuru haleluya amena so mbaraga ndazibona zo kubwira se kibi ngo mvi imbere Yesu wibuke ko mu butaya atsinda shitani yari atararya ariko agira izo mbaraga zo kubwira shitani ngo mvi imbere nuko shitani maze kugenda imaze gutsindwa nibwo marayika yaje aramugaburira haleluya ntabwo Yesu yatsinze shitani mbere yuko arya ni nyuma Yesu yatsinze shitani oya Yesu yatsinze shitani mbere yuko arya pardon
mbere yuko abone icyo kurya, mbere yuko abone igihagije umubiri, yari yamaze gutsinda Shitani. Marayika yaje kumugaburira, ariko Yesu yamaze gutsinda. Haleluya. Nabwo rero tugomba kujya twumva ko tuzasingiza Imana kubera ko turi mu bihe byiza. Kubera ko turi gukora bikagenda. Kubera ko nta mwana urwaye, turasingiza Imana. Kubera ko mfite akazi ndasingiza Imana. Kubera ko oya singiriza Imana kwe yagucunguye. Ariko nk'ubu Yesu Kristo yataza kwigira umuntu koko. Ubu koko akakaga buse Yesu we. Ubusumo ngubu uburi hehe muvandimwe. Yesu yaraje aranyi arampagarira imbere ambwira atari kugushima. Ko habayeho urupfu. Ariko nyagasani nishime ko bera urutindi rw'urupfu rwose rudutesha umutwe rukatutwara bacu ati yo rutabaho rero abantu bari kujya baba babi ariko ntibanapfe ndavuga ni yewe we none ubwo nahise mbona ishusho y'abantu benshi cyane bari babi pe ariko bapfuye hari ukuntu ku musozi w'iwacu ndabyibuka ndi umwana habaga abantu bitaga ibisare abantu batagira n'umuntu wabahana mbese ari abantu bose batinya kandi bakaba ari abasore umusore akabyiruka yamara kugera mu gihe cy'ubusore koko akaba igisimba yaba yicaye aho yajya nko mu kabari akaba avuze ati ngiye kurwana ugasanga umusore arakubita base n'abanyina yewe ibyo bintu narabibonye ku musozi w'iwacu narabibonye pe ariko kandi igituma nge nabibonaga cyane nacyo ndakigarukaho njyewe nkura iwacu mu kace k'iwacu simvuga iwacu mu muryango nahabonye ikintu kitwa kuraguza ikintu kitwa guterekera ikintu imandwa bavuga nge narazibonaga zijya kubandwa hirya no hino bacaga ku ishuri rwose bari kugenda bavuza ibinyuguri babyina rwose imandwa iyo bavuga ngo imandwa nge narazibonye nuko uvuga ikirere iwacu aho bita mu ndorwa nyine hacitse amashitani bitinze nge nekereza yuko ari nayo mpamvu wenda nabo bana bakuranaga icyo kintu nuko icyo kintu cyari kikiriho cyuko abantu benshi baterekeraga abandi baraguza abandi bari muri izo zimandwa ubwo nuko uvuga ngo ni umusozi wasaga n'uwibasiwe n'ibintu bibi noneho n'abana bahakuriye bamwe ugasanga benshi wenda si bose ariko ugasanga harimo benshi bazamuka gutyo bagasoreka barwana bakubita ababyeyi babo umwana wo kugira ngo azamuke abaye umwana ugiye gufasha ababyeyi ugasanga abaye indakoreka ugasanga nyine twahuruye tujya kureba ubwo twari abana twakundaga guhurura ariko twabyitaga nyine nuko tugahurura tugiye kureba runaka ari gukubita se runaka ari gukubita nyina mbese ukasanga ari ibintu nge mvuga ngo biteye isoni biteye umujinya hari abantu rero wasangaga na burugumestre adafite icyo yabakoraho ari abantu bibisare bazwi rwose ku buryo ku musozi bazwi ko ari ibisare ariko ndashima Yesu kwabo bantu igihe cyarageraga bagapfa ibagapfa rwose nuko bagapfa njye mbishimba Yesu cyane ngavuga nishimirwa kuko bari abantu bapfuye none se ubuko kwiyo baba bakiriho byari kugenda bite koko wabagura umukobwa wamucaho akakubwira ati ngwino ubwo niba utamukurikiye ubwo mbese wowe n'umuryango wawe mufite akaga ibyo bintu byose rero nyagasani yabidukuyeho bavandimwe kuko ubu Yesu cyatadukoreye n'igiki njyewe ndamurira ngavuga niko nyagasani n'igiki wasize inyuma utatugiriye kuko n'igiki muvandi ndagira ngo nge nawe twicarane ture ikintu Yesu atadukoreye waba umushinje uvuga uti icyo ntiyakirangije n'igiki koko ariko wenda birashoboka ko muvandimwe waba utarajya mu masengesho y'abantu bahanzweho n'amadayimoni ngo urebe ukuntu Shitani igaragura umuntu umuntu agatangira guturufuzi urufuro rugasohoka amazi akava imutwe birashoboka ko waba utarabibona ngo urebe icyo nyagasani yakurinze ukuntu waba utikubita haleluya amena ukuntu bavuga izina rya Yesu ntiwikubite hasi muvandimwe birashoboka ko waba utazi ukuntu Shitani igaragura abayo njyewe ndabizi narabibonye abantu nasengeye nabo dusengana yee narabibonye njya mbona ukuntu hari abantu dusengana baba bafite wenda nk'ibyo bintu by'amashitani ariko bisa naho bibagaruka kenshi tuti tugiye gutegura urugendo rutagatifu tugiye ikibeho twaba tugihinguka hareba kibeho Shitani zigatangira kuvuza induru ku butaka butagatifu ntizihahagarara ziri kuvuza induru ziri kuvuza induru muvandi wowe kutavuza induru ariko buriya njya ndeba nk'umuntu urwaye indwara yo guta ubwenge avuga ariko kucyatabaye njyewe ariko uratekereza yuko
hari Yesu Kristo reka mbivuge mwami wanje hari igihe ndebe umuntu wambaye ubusa avuga nawe kunyagasana ushimwe ubuse kuki ntagiye mu muhanda nambaye ubusa noneho naba ndi nko kugenda ndukagera nk'ahantu ukavuga uti yo nkubo ngafatwa n'ibintu nkakuramo imyenda nkambara ubusa naye wakwireba wenda niyo taye yawe wifurye imyambaro igira ibyisha aleluya nico ngica ndikuvuga noneho tekereza ya myambaro ivuyemo byose ubitaye hasi uri kugenda wambaye ubusa muvandi abantu bari kukureba uribwira yuko byaba byoroshye nyamara Yesu Kristo ibyo byose yarabikurinze ujye ureba abo bantu barwaye hari abavandimwe turi kumwe muri za audio barwaye ibicuri igicuri umuntu akaba adashobora kugira ikintu wenda kindi yapanga cyangwa se yakora kubera ko afite icyo kintu kigira gutya kikamuhubika kikubita hasi hari igicuri cy'indwara icyo ngicyo ntabwo ari cyo ndi kuvuga kuko uburwayi bwo ni uburwayi nk'uko umuntu arwara malaria cyangwa hypertension cyangwa diabete ndavuga cya kintu kigutwara ubwenge gitewe n'abadayimoni gitewe n'imyuka mibi mbese imana kukiba yarabikurinze igazana umwana wayo w'ikinege agahagara hagati yawe na shitani kugira ngo itakurya itakumira kuko amenye akurya irayafite haleluya ariko imana yarayakuye mu izina rya Yesu Kristo muvandi ya menyo yari kukuruma yarumye Yesu iyo ayo shitani yari kukurumisha ni yandi yajyanye Yesu ku musaraba ese uriya mubabaro wari kuwushobora wowe Yesu Kristo aravuga ati nitambyeho igitambo kitagira inenge kandi nitambye burundu waragize ukavuga mwarababaye se ngo ubundi ngo bimbujije ngo kuba ukaburi nyiramaganya cyangwa se maganya cyangwa se maganya bitewe n'umutima udashima reka rero nkubwire ni byinshi Yesu yagukoreye uyu munsi tugiye gushima ko yitambyeho igitambo kitagira inenge kugira ngo kire ni byinshi yagukingiye byashoboraga kugutwara byashoboraga kukubera ibintu bikomeye ariko yaritambye nuko byose birababarirwa muvandimwe wanjye nkunda rero ntabwo ari ngombwa ko tujya mu bisobanuro byinshi nubwo bihari ariko aka nakanya tugiye gupfukama nge nawe tugashima reka dushime dushimire Yesu witambye w'igitambo kitagira inenge dushimire Yesu wemeye gupfa ababaye kugira ngo tubabarirwe wemeye kwambara ubusa kugira ngo twambikwe erega Yesu Kristo yambaye ubusa yagiye ku musaraba ari imbunuza bunuje yambaye ubusa buri bamukubise yambaye ubusa muvandimwe koko nawe aho wiherereye aho ngaho iwawe cyangwa iwanyu murabizi nta muntu utagira kanya ko gukuramo imyenda ngo yambare ubusa koko yisiga utuvuta cyangwa se avuye muri dushe da ese ubona ubwo bwambure bwawe uwo wabushyira ku karubanda byaguhesha icyubahiro none rero Yesu Kristo we yaravuze ati mwana wanjye wowe komeza wambare njyewe ngiye kwambara ubusa ariko ntuzigere wowe wambara ubusa Yesu byakoze uri kubyumva muvandi reka tumushimire rero twebwe turwaye indwara yo kudashima duhora tuvuga ngo ingo none se ngo yakoze ibihe ngo ibyo yakoze se ngo oya ndumva iryo jambo twebwe umwe twe wa mubembe umwe tugarutse gushima reka tubanze dushime kubw'ububabare yagiranye n'umubyeyi we inkota zirindwi za Bikira Mariya twazumvise zira tuzirangiye turi kurira dushimire Bikira Mariya ko yemeye za nkota dushimire Yesu ko yakiriye imibabaro kugira ngo twebwe dukire tugire gusenga dushimira abo babyeyi bafatanyije mu nzira yo kuducungura nyagasani Yesu ndagushimiye cyane mwami wanjye ngushimiye nifatanyije n'aba bavandimwe turi kumwe muri audio tuje imbere yawe nyagasani Yesu tuje kugushimira kubw'ibyiza wadukoreye Yesu warababaye turababarirwa Yesu waritanze witambaho igitambo kitagira inenge kugira ngo dukire kandi ndagushima yuko wabikoze mu kumvira no kubaha data kandi byose ukabikora kubera kumvira ndagushima rero ko wabikoze neza ukabikora tukababarirwa haleluya none Yesu tuje kugushimira
haba mu magambo haba mu bikorwa haba mu bitekerezo turagushimiye cyane tugushimiye uko kwitanga tugushimiye hamwe n'umubyeyi wawe Bikira Maria mwafatanyije kuducungura iyo nzira y'ubucungurwe ntabwo yari gushyika iyo mutaza kuyifatanya Yesu ndashima ijuru ryabaduhaye ndashima ibikorwa mwakoreye mwisi ndashima uko mwitanze kugira ngo tubabarirwe Yesu n'ukuri ndagushimye abavandimwe turi kumwe muri izi nyigisho nabo barashima buri wese arareba aho wamukuye karande yo mu muryango kayimukiza ukitamba w'igitambo kitagira inenge kugira ngo mukize Yesu ndagushimye ndagushimye Yesu Yesu ndagushimye cyane ndagushimye Yesu ndagushimye kandi buri wese afite uko ari kugushima uko wamugiriye neza ukamuha inkomoko nziza muri uko kudutabara watugize beza uduha uruhu rwiza turinda ibyonnyi turinda ibyatwangiza imibiri Yesu ndagushimye rero ko ibyo byose wabikoze kugira ngo utugire abana bawe beza bishingiwe kibyeyi bishingiwe gishumba Yesu ndagushimye tuzamuye amaboko twese ngo tugushime Yesu haleluya dushime ibisekuruza bibi natwe twashobora turabifite ariko Yesu yaduciye kuri icyo gisekuruza kibi Yesu warakoze cyane naye n'indirimbo itubwira ngo webare mukama warakoze mwami wacu warakoze kudutabara warakoze kuturengera warakoze Yesu warakoze guhagarara mu cyuho cyari kidutegereje warakoze guhagarara hari hatugoye warakoze guhagarara hari haturemereye warakoze guhagarara hatwotsaga maze tukababarirwa Haleluya. Yesu mwiza n'ukuri ndagushimye. Yesu ndagushimye yuko ibyo wabikoze kubera urukundo. Ntabwo watekereza yuko nzakwitura. Ntabwo wabinkoreye kubera urukundo nkunda. Kandi koko ni kimenyimenyi. Naho uyu munsi naciriye akenge nkamenya ko wabikoze sinagushimye biko bikwiye. None mpfukamye imbere yawe Yesu mbaye nka wa mubembe umwe wagarutse ndagarutse kugushimira ngarutse kukubwira ko roho yanjye ikeneye nayo gukira nk'uko umubiri wawukijije Yesu mwiza nje imbere yawe nzanye n'abavandimwe tuje kugushima kubw'iyo mibabaro abantu benshi ntibabyemera hari n'abatangiye kujya bavuga ngo Yesu ntiyapfuye hari n'abagenda Antikristo aragenda atera mu bantu kubona ko Yesu utapfuye abandi bakavuga ngo Yesu ntiyababaye abandi bakavuga ngo Yesu nta kibazo yagize ariko njyewe nemera ko wagize ibibazo bikomeye kubera njyewe kandi ndagusaba ngo nkomereze umutima sinzigera mpindura mu mutima ngo mvuge ngo Yesu ntiyababaye ntabwo nzakomeze kukubaho kuko uri Imana ishobora byose Sekibi ari kugenda yisasira benshi ari kugenda ahindura imitima y'abantu benshi agenda bumvisha yuko nta bubabare wagize Yesu kababwira ngo Bikira Maria ntiyababaye abantu bagatangira guhinduka niyo mpamvu rero ngiye ngwisabiye ngo tugukomereho muri uku gushima dukomeze ku mashimwe dukomere mu ishimwe ryacu kandi tugushime iteka n'iteka Yesu mwiza ndakwinginze kugira ngo aya mashimwe yakire nubwo tugushimira nk'abana batoya abana batazi gushima uko bikwiye ariko turagushima uko tubishoboye n'ukuri hari byinshi cyane wadukoreye mu kutwimenyesha mu kuhagarara mu kigo cyacu mu kwitamba ubudatuza kugira ngo tubabarirwe warakoze mwami mwiza Yesu njya ndeba abantu barwaye indwara zo guta umutwe havuga ni warakoze kutangira nkuriya nareba abantu barwaye amashitani ni warakoze kutangira uriya kandi nyamara namureba ngasanga ari umuntu nkanje ntabwo nzi icyabaye kugira ngo bimugendekere kuriya
Yesu ngewe ntago byagendekeye kuri ya niyo mpamvu nkomeza kugushimira ariko kandi Yesu nyemera ngushimire nsabira n'abameze gutyo bafite ibibazo byo kurwara igicuri ibibazo byo guta umutwe ibibazo byo kugira amashitani bagendagendaho ni benshi dufite bene wacu bameze batyo hari abo tuzi benshi njya gusura abantu mu bitaro by'indera nkabona ko bahari bababaye Yesu nkarira nka nababara cyane havuga ni indwara irembeje umuntu ariko ntabashe no kuryama ahubwo kuremba kwe kukaba kurushaho kugendagenda Yesu indwara irababaza Yesu mwiza no kuri reka ngushimire kutatumye tuyirwara ariko nkwereka n'abayifite muri aya mashimwe no kuri sinareka kubakwereka Yesu ndagushimira ariko nkanagusaba ngusaba kugira ngo ukize abantu bose bamerewe batyo Yesu mwiza uri Imana kandi ushobora byose dusaba bikeya ukaduha byinshi kuko uri Imana none rero ndashimye kandi ndasabye nongeye kukwereka abantu bose bababaye mu buryo bwo kwisi muri ubu buryo bugaragara ku mubiri abo bose ndabakweretse kandi ngushima ko tutabaye abo ngabo tutagize ubwo bumuga butuma tugenda twikurura hasi tutagendera mu tugari Yesu ni byinshi n'ukuri ni byinshi nagushimira uhagaze mu kimbo cyacu kugira ngo ibyo byose bigudukurweho Yesu rero ndagushimiye ngushimiye hamwe no mubyeyi Bikira Maria kandi mu kugushimira nange namaze kumva yuko inzira y'ububabare y'ubucunguzi yabaye inzira ikomeye bityo rero ntago tuzongera kubukerensa ntituzongera kujya tuvuga ngo wababaye bisanzwe Yesu warababaye bikomeye Bikira Maria warababaye bikomeye niyo mpamvu twongeye kuza imbere yanyu kugira ngo dusabe umugisha wo gushima dusabe umugisha w'abana bazima umugisha w'abana beza umugisha w'abana bagana mu ijuru uwo ni wa mugisha dusabye oh Yesu urakoze kumva gusenga kwacu urakoze kubera yuko hari byinshi uduhera ubuntu hari nibyo uzakomeza kudusobanurira twebwe tutisobanuriraga kandi Yesu uko ubidusobanurira uko bitwumvisha niko natwe tuzarushaho kukwamamaza ariko kandi tukakwamamaza tunagushima Yesu rero twebwe abari muri ze audio abari kumvira isengesho twiyemeje kutazongera kukubabaza twiyemeje kutazongera kubabaza umubyeyi Bikira Maria gusa nago twabyishoboza twashobozwa nawe Kristo duhimbaraga rero zo kutazongera kukubabaza zo kutazongera kubabaza umubyeyi Bikira Maria ahubwo tuba abana beza maze tubafashe gukiza isi Yesu mwiza ndakwinginze kugira ngo umve gusenga kwacu twebwe abana b'abanyabyaha bari mu isi dutabare kandi turengere Yesu urakoze ko wumvise gutakamba kwacu no gusenga kwacu aya mashimwe dutuye yabakene wiyakire nka ryaturo rya wa mupfakazi watuye agaceri gatoya ariko kakamubera ikintu kinini cyo gushimwa natwe rero dusenze dushima mu mashimwe aciriritse magufi dufite ariko turashaka kuguha imitima yacu ibitekerezo byacu n'ibikorwa byacu buri wese ntiyigungumirizeho icyo afite ahubwo twumve ko ikuzo ryawe rizamamara kubera ko twebwe tuzaba twabyitangiye bityo rero nyagasani Yesu tuzamuye akaboko nkabarahira tukurahiriye kutazongera kukubabaza ko twamenye byinshi mu byakubabazaga hari ibyo twafataga mu buryo bworoshye ko twamaze kumenya ko ari ibintu bikomeye ibyo byose rero tukwemereye ko tutazongera kubikora tugambiriye kukubabaza naho twagwa mu cyaha tuzagwa mu cyaha ariko tutagambiriye kukigwamo nicyo rero tukwemereye nyagasani Yesu nawe mubyeyi Bikira Maria kugira ngo tubafashe gukiza isi kuko ntago bigomba guhera mu magambo ahubwo bigomba kujya mu bikorwa natwe rero twiyemeje kubafasha gukiza isi mu buryo bunyuranye tugiye kuba nk'intoki z'ikiganza zishyira hamwe kugira ngo zikore zihagire umuntu cyangwa zimese umwenda natwe rero tugiye kumesa imyenda yacu tugiye kuyikesha kugira ngo tuzajye mu ijuru dusa neza
nyagasani Yesu rero twese dushize hamwe kandi twiyemeje kugukorera n'umutima wacu wose urakoze nyagasani Yesu amina uragahora usingizwa ubu n'iteka ryose amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.